Intambara batari bizeye gutsinda, Mutagatifu Ignace wa Loyola yarwanye inkundura ku bw'umugambi yari afite wo kutazigera atezuka ku ntego ze ngo ave mu burindiro. Muri iyo ntambara, igisasu cyashije akaguru ke kiragashwanyaguza, biba iherezo ry'inzozi n'imigambi yari afite. Nyuma yaho amaze gukira, ahitamo Yezu nk'inshuti magara ye. Mutagatifu Ignace wa Loyola afite inyigisho nyinshi kandi nshya zerekeye ubucuti bwacu na Yezu. Izo nyigisho ze zatubera isoko y'amizero kandi zikatuyobora igihe natwe tugeze mu bihe by'amakuba. Iyi noveni nitubera urugendo n'ishuri ry'izo nyigisho, reka dutangirire hamwe urwo rugendo.